kwitabira inama y'uyu mugoroba. Nina, umeze neza? Okay. Sharoni, umeze neza? Ndimeze neza. Ubwo rero impamvu nabahamagaye, nagira ngo mbashimire ku gihe tumaze dukorana muri iyi marketing, no kugira ngo turebere hamwe imbogamizi twaba duhura nazo mu kazi. Mbere yuko tujya ku mbogamizi, nagira ngo nkuregere Sharon. Sharon ni umukozi wacu wo muri marketing. Iyo tugiye guhura n'abakiriya bashaka gukoresha mu mutwe, iby'imyenda mwatugiye kureshya abakiriya ntabwo bikozwa. Sharon, ibyo bavuga nibyo nanjye narabibonye. Yewe n'uyu munsi waje wambaye nabi, urabivugaho iki? Urakoze. Mu by'ukuri nize marketing kandi maze kuyigiramo uburambe bw'imyaka 5. Birashoboka yuko hari abakiriya bashobora kuza kwaka serivisi zacu bakurikiye izo zamini, ariko abo ni bake cyane. Yewe iyo ngiye kwakira abakiriya bacu, ngomba kumuganiriza nkamwereka produits z'ibyo dufite, karite zo dufite n'izo ducuruza, nkanamwereka inyungu n'umusaruro azabikuramo ntagendeye ku ibyo by'imyambarire. Ntabwo rero ibyo by'imyambarire numva ko ari byo bishobora kudufasha mu kazi kacu. Mu yandi magambo, urimo uravuguruza amabwiriza natanze y'akazi. Rena, guhera ubu uzamuwe mu ntera, ni wowe muyobozi wa marketing. Sharon, urirukanwa. Sura nsaba imbabazi z'iki, ubuse bw'undi kuzamuwe mu ntera ubabajwe n'iki? Sharon yirukanwe byarangiye, yakwemereye ko azisubiraho? Sharon yemera kwisubiraho, we sinakubabarira ukajya wambara minisi yashya abakiriya. Kwambara minisi mbyanze pe, ariko rwose namwe murimo murangora. Kintangaje ni uko muri gushaka kunsaba kwambara ibimeze nk'ubusa. Bose wo kugira nirukanwe mu kazi, basi mujye mumbabara nambare zigera mu mavi. Amavi? Sharon uracyakina n'ubuzima? Haguruka. Muri iki gihe ntabwo hagikora mu mutwe, ahubwo harakora imyenda ireshya abakiriya. Rena wambare kuko wambaye. Ntabwo byambara.